Hi guys, welcome back to my channel, Yvonne TV Show. Ndabasuhuje mu meze mute, nizere ko mumeze neza. Natwe uko mutubona tumeze neza. Uyu munsi rero twagarutse ko kubabwira inkuru y'urukundo rwacu Part 2. Reka na Sheri nawe abasuhuze mbere yuko dutangira ikiganiro. Ya, murakoze cyane. Ndabasuhuje cyane, muze kumenyera kuri Yvonne TV Show. Inshuro nyinshi tubanye, niba inshuro ya gatatu. Turabasuhuje mwese abadukurikiye kandi tubakira mu kiganiro cy'urukundo, igice cya kabiri cy'urukundo rwacu. Murakoze cyane. Arakoze cyane. Nk'uko abivuze mumaze kumumenyera, ni ubwa gatatu kandi tuzahora n'ubundi tumuzana igihe cyose azaba afite umwanya, tuzajya tubasangiza ibyiza bibagereho nk'uko natwe byatugezeho. Uyu munsi rero tutaratangira, niba aribwo bwa mbere ugeze kuri YouTube channel ya Yvonne, ukore subscribe, share, comment and like. Tujye dusangira ibiganiro byacu dushyiraho buri munsi. Nibagiwe gukora kuri ya nzogera ituma ubona notification iyo twashyizeho ibiganiro. Murakoze. Rero ubushize twari twasoreje. Shiri nyibutsa aho twashoreje. Twari twashoje tuvuga ku buryo waje kubonana bwa mbere, noneho dusoza tuvuga ko nari namaze gusaba urukundo ariko wumbwira ko uzansubiza. Twashoje ntaragusubiza. Twashoje ntaragusubiza. Nari nkifite amatsiko y'igisubizo. Twagarutse rero guys, mwebwe gusa mudukurikirane, ibyiza byose dufite tuzabibasangiza nk'uko bikwiriye. Narakomeza ngiye kuvuga na mubaza ikibazo cya mbere, ese igihe wari utegereje yuko nguha igisubizo wumvaga nkubwiye ngo ya wabyakira ute, wumvaga umeze ute mu mutima, ni ikihe gisubizo wari witeguye ko nshobora kuguha? Arakoze cyane. Ntabwo byoroshye ariko kuvuga ibintu byabaye mu myaka irenga 15, ukaba bigarura muri ino modu y'ubu ngubu biragoye, ariko ndagerageza kugarura uko byari bimeze icyo gihe. Urumva kuba nari maze imyaka irenga 2 mukunda ariko atabizi, noneho bikamfata igihe n'imbaraga kugira ngo mbimubwire, nawe murabyumva yaza kumbwira ngo no ko byari kugenda. Bari biteze ko ndi bukubwira no cyangwa yes? Nari niteze ko kuri bumbwire yes. Nkurikije uko wari wari uri kundeba ndi kubivuga, nkurikije uko twaganiye, nabona ko kabisa byibuze nka 80% ku ijana ari yes, ariko nyine ntikabure na ryamaho gasuka zambwira gute abo twabanaga n'inshuti z'amagara za hafi. Ndayisaba ndabasuhuje cyane, tuyisenge inosa ndabasuhuje cyane. Ya nyine bo babaga babizi, ariko nabaga nyine bakunze nka kuri umuntu arindira ikizamini cya leta ko kiri busohoke, bakoze nk'ikizamini cya leta cyo mu Rwanda, babyumva barabyumva, wumva ngo nyine urindi atarasohoka, nanjye nabaga ndindiye se aransubiza ryari, aransubiza ryari. Ariko mu by'ukuri numvaga ko igisubizo akenshi nka 80% gishobora kuba yes, nkurikije uko nabonaga na mwizeho igihe kinini, nkurikije uko nabonaga na wandeba indeba akajisho keza kagaragaza ko yes igomba kuba. Ni ukuri pe. Mwabyumvishe. Ariko
aravuze ngo iyo uko yabibonaga yarategereje igisubizo yuko ari Yesu, ariko ntekereza yuko wasanga utubeshye kubera wewe nari kuri kamera oya ukaba oya ntago turi hano kugira ngo tubeshye abantu kandi turi abakozi b'Imana abakozi b'Imana ngo twabeshya na ntago ntaho mbeshye numva ko igisubizo akenshi gishobora kuba Yesu bitewe n'indoro nziza n'imvugo nziza muzi ko se amaboko ari buguhe yabonera muramukanye Oh. so nabona ko ndamukije nuko nyakiye numva ko bifite amahirwe menshi yo kumva igisubizo cyiza Narakuramukije. Nigeze nkuramutsa kandi mwaduherekeje. Nakuramukije. duhuye tugihura aho twahuriye Oh, okay. So murabyumvishe rero. Muri icyo gihe se wari utegereje nyine yuko nguhe igisubizo. Nyine ngiye nakubajije ngo nyine mu gihe nari kukubwira yuko nyine bidakunze ko dukundana, wari kwifata gute, wari kubyifatamo ute, ese ndabyumva ko cyari kuba ari igisubizo kitagushimishije, ariko watubwira wenda mu ncamake ukuntu wenda wari kubifata muri icyo gihe, wari buzageza nyine ukiyakira, cyangwa se wenda ukaguma ugasirisimba wenda kugeza n'igihe nange bizanziramo, ariko muri icyo gihe iyo nguhereza igisubizo kivuga ngo ndi kumva ntari ready kuba mu rukundo nawe, byari bugende gute? Ntabwo byoroshye kubitekereza neza kubera ko nyine navuze ngo ni umukuru wa mudu y'icyo gihe twageraga muri uyu mwanya ariko iyo kiza kuba igisubizo kibi byari kuba ari inkuru mbi itashye ku mutima kuko nayivuze nari twari tumaze imyaka ibiri irenga kundana kandi tutabibwirana so ariko iyo biza kuba inkuru mbi nari kumara nk'iminsi ndyamye mbese nkajya mu kiriyo ikindi byagombaga kumbera nka bariyeri yo kujya gusenga kubera ko bishobora kuba navuze mu gice cya mbere akenshi najyaga gusenga ntabwo nagiye gusenga kubera we ariko najyaga gusenga nta mekinya ashobora ko nicaye ahantu mbasha kumureba neza nyine ahantu hitegeye korali yaririmbagamo rero urumva kugaruka gusenga ntiyamureba mu maso nzi ko yambwiye mpaye igisubizo kibi byari bungore ushobora kubona ari buhindure umudugudu nkajya mu mudugudu kuko twari dufite paruwasi eshatu imidugudu itatu nako na paruwasi twaba kuri paruwasi ushobora kuba nambabarira ushobora kubona ari buhindure umudugudu ukajya ku wundi mudugudu kwa kwirinda kumureba mu maso muri make rero nsubize igisubizo byari kumpungabanya imitekerereze cyangwa se mu buryo bw'urukundo murakoze cyane ariko nari nakomerezaho kuko ntago ntekereza ko ari bumbaze ibibazo gusa njye ntari kumubaza Oya, nta kibazo, turi mu kiganiro. nange namubaza se ko byafashe igihe niki cyabiteye kugira ngo bimufate iminsi irenga icyumweru ntekereza ko ashobora kuba yaransubije nibuka ko ashobora kuba yaransubije hashize nk'ibyumweru bibiri niko nibuka akoresheje urupapuro rwandiko nibaza niki cyatumye bifata igihe kinini kandi ku mutima yari yarashize yari yaramaze kumunda yarashize yarahengamye ariko bikajya kumufata bikamufata ibyumweru bibiri byose kandi ari umuntu twabonanaga ku rusengero ndetse byari byoroshye ko yambona niki cyaguteye gufata ibyumweru bibiri byose Arakoze. Ntekereza ko ibingibi biri mu ntekereza ko ari umuco wacu, ntekereza ko ari wo muco umuco wacu, nibaravuga w'Abanyarwanda cyangwa se w'Abanyamasisi, abana bavuga Ikinyarwanda abantu bavuga tuye Ikinyarwanda. muri kariya gace k'iwacu Ntekereza ko ntago nari ndi mukuru cyane, ariko najyaga mbyumva yuko umuhungu niba akubwiye ngo aragukunda ngo tuhita umubwira ngo nawe kumukunda, ko ari niko barakubwiye bari barambwiye. So ntekereza wenda ko ari byo byabiteye, ariko ubundi mu busanzwe nawe akimara kubimbwira,
nkuko yabivuze akimara kubimbwira nyine nanjye nabitekerejeho nkuko navuze mu gice cya mbere akimara kubimbwira nuko niyumvagamo umuntu twazajya mu rukundo akimara kubimbwira numvise ishusho natekerezaga ariwe nyawe ako kantu rwose numvaga iyo shusho uzayikomane numvaga ariwe ariyo shusho nifuzaga mu rukundo rwanjye cyangwa se ku muntu uzankunda cyangwa se ku muntu nzakunda byaba n'akarusho akambera papa w'abana banjye mugihe Imana yaba yarampaye umugisha wo kubyara akazambera ise w'abana banjye. Rero muri iyo shusho niwe nabonye akimara rero kubimbwira njye nyine nabitekerejeho kubera rero wa muco wacu namwe muzi sinahita musubiza ariko ntabwo nari kumuha igisubizo kitari cyiza kubera ko nanjye ishusho yanjye natekerezaga nyine yari yaje kandi nabonye ko ubwo cyari cyo gihe cyo gukunda no gukundwa kandi bikaba byiza cyane ndagira ndagushubije. Eh, wansubije none se urabona dukundana nari ndi mu mashuri niga yibaza tubwirana ko dukundana ko twakundana mu wa kabiri segondere nuko tukiri batoya nubwo twari bakuru twakuze byatewe n'intambara abantu bagacikisha amashuri abantu bakiga ari bakuru ho gatoya ntabwo twari abana nyine b'imyaka cumi n'itatu cumi n'ine oya mubyumve gutyo umwana wo muri segondere mu wa kabiri yagombye kuba afite imyaka cumi n'ine twe twari turi mu myaka iri hejuru iyo ngiyo so rero icyo nari nshatse kuvuga twari batoya ariko tutari bato cyane nicyo cyaguhaye nyine kumva ko wahita ukunda uwo muhungu mutoya w'umwana ukiri kwiga mu wa kabiri segondere utarangira no mu wa gatanu segondere ntugiye kurangiza kandi hari poromosiyo y'abakomando urabizi icyo gihe twiga mu wa kabiri hari poromosiyo yari ipasinze y'aho twitangira abakomando so iki cyatumye ukunda uwo muntu w'umunyeshuri ukareka gukunda abantu b'abasirikare bari bafite amafaranga icyo gihe cyacu nyine n'abapolisi n'abandi bari bafite amafaranga mbajije ikibazo gikomeye nzi ko uko ndibuka umusubizo wenda niba ari bunyurwe nacyo ariko ndanyurwa pe impamvu ndavuga impamvu ebyiri cyangwa eshatu impamvu nakunze uwo munyeshuri ni uko nanjye nari umunyeshuri kandi ikindi nta sinavuga ngo icya kabiri sinago navuga ngo nakagombye gukunda abo bafite amafaranga cyane ko wenda abanzi cyangwa se abazi iwacu nari mfite mama wanjye ntabwo yari umukire cyane ariko na nubwo yari umukene cyane so icyo numvaga nshaka rero yarakimpaga ku buryo ki ntashobora kuvuga ngo ngiye gukundana n'umuntu ufite amafaranga kugira wenda ampe kuri ayo mafaranga yiwe icyo numvaga nshaka ari umwambaro mama yarawunguriraga ibyo kurya twabaga tubifite sinavuga ngo hari icyo narindi kujya gushaka amafaranga nk'amafaranga cyane ko ntabwo nari nakavuze ngo mbese amafaranga nyakunde cyane nyahe agaciro kubera ko nabaga nari namenye iby'amafaranga kuyaha agaciro niyo mpamvu ndatekereza ariyo mpamvu wenda yatumye ngukunda kandi nk'uko ubivuze hari ibirangaza byinshi byakagombye gutuma ntagukunda ngakunda abandi ariko ndagira ngo mu mpamvu yatumye ngukunda nani yari navuze bwa mbere ni uko ishusho nifuzaga ariyo yaje muri njyewe ariyo yansabye urukundo rero no kubera ko numvaga amafaranga nyine ntayahaye agaciro cyane ishusho yifuzaga ni urukara ni inzobe oya ishusho cyangwa kuvuga ndi kuvuga umuntu numvaga nyine tuzajya mu rukundo kuko yaba areshya angana iby'isura byo ntago
gisura byo numvaga nyine atari ngombwa atari ngombwa ariko ariko nako nakundaga abahungu b'inzobe nakundaga nakundaga abahungu b'imibiri yombi cyangwa se urukara so rero uje tekereza ko ariyo mpamvu yabaye kugira ngo ndagukundane warumbaje ngo mbese ishusho ngo natekerezaga ngo yari inzobe cyangwa urukara numvaga nyine ishusho ntekereza ari umuhungu w'imibiri yombi cyangwa se w'urukara niyo shusho numvaga muri njyewe niwe muntu numvaga nakunda cyane ko kubera ko njyewe nari ndi mugufi numvaga nashaka umugabo muremure niwe muntu numvaga nyine twajya mu rukundo umuntu umugabo muremure sinzi niba hari abantu bareshya nanjye bajya batekereza gutyo nk'uko natekerezaga ariko njye numvaga nashaka nyine umugabo muremure unsumba bitari cyane ngo nsume cyane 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 mbese ngo areshye nka bofu oya gasongo ntago nyine muremure ariko atari muremure cyane cyane ndumva nagusubije Hari ikibazo wari ufiteho? Nanjye hari ikibazo nshaka kukubaza utekereza umukobwa we na muzakundana cyangwa se waza kubera nyina w'abana bawe wumvaga utekereza umukobwa usute ureshya ute ufite nka metero zingahe cyangwa se inchi tuvuze mu bya hano muri Amerika wumvaga ari umukobwa umeze gute unanutse ubyibushye umeze gute umushusho watekerezaga y'umuntu waza kubera nyina w'abana bawe Murakoze cyane ibi ni ibintu tumaze iminsi dutekereza tuza kuzavugaho kuko bishobora kujya aho byigisha umukobwa natekereza icyo gihe ndetse na n'ubu ngubu numva ngitekereza umutima kuko ubona wenyine ni uwo nguwo natekerezaga n'undi iyo shusho nanayo ngifite kandi ubyujuje ni ukuvuga ngo nari twari dufite umubyeyi duturanye abaratuye mu karitsiye yacu abaratuye mu gatatu na kabiri ya gatandatu n'abandi bose mu mwambi aho twakuye hari umubyeyi w'umuntu matrice witwaga Mutoni Mutoni Mama Anne ubungubu ari muri Denmark yo mu Burayi muri Denmark uwo mubyeyi yakundaga guca iwacu mvuga ati mudamu nzashaka azameze nk'umudamu so uruvuga ngo uwo mubyeyi yanyuraga mu rugo nkamureba nkabona numva nashaka nyine umukobwa umeze uri same size umeze nkawe nyine ntabwo nitaga nanjye kuva mu nzobe rukara oya gusa nakundaga abadamu bagufiya kuko nyine umudamu mama Anne yari ameze kandi ikindi nyine muri mu mitekerereze ya muntu iyo uri muremure ifite jene z'uburebure niyo waba utari muremure wifuza gushaka umuntu mugufi iyo uri mugufi wifuza gushaka umuntu muremure yani ibintu biri psikolojike mu mitekerereze muri make nakundaga umudamu umeze nk'uko nguko utari mugufi cyane cyane ko utari na muremure kandi ubyibuhaho nyine utabyibushye cyane utananutse iby'inzobe n'urukara nkuko nabivuze ntabwo byari option cyane yarakoze cyane hari ikindi kibazo nshaka kumubaza kugira nyine tuze kugera ku musozo w'ikiganiro cyacu ese bwa mbere umbwira yuko wankunze na nifuzaga kukubaza ubwire abakunzi bacu ese ni ngiye mukobwa wa mbere waba warakunze cyangwa hari undi waba warakunze wenda bikanga ukabona gushaka undi mukunzi aho ngaho rero niho baba hakenewe cyane nk'abandi basore bose n'abandi bakobwa bose ntago wagera muri iyo myaka aribwo bwa mbere ukundanye bwa mbere ntabwo byashoboka hari ibyo bitaga mu rusko rero ukundana n'umuntu uri ku ishuri ariko ari ibintu bizarangira nyine mu gihe ku ishuri
hari ibyo bita inkundo zo muri karitsiye ugasanga ufite n'umuntu muri karitsiye mukundana. So ni ukuvuga ngo ibyo byose byabagaho ukaba wagira umuntu muvugana mukundana ariko atari ibintu byiseriye, nta muntu waguhanga arabizi, atari ibintu mweretse abantu cyangwa se mweretse ababyeyi, ariko ari ibintu biri kamufure ukuntu. So byabaga byari byarabayeho nyine atari umwe atari babiri, ariko nyine ari ibintu bya atari urukundo rushyitse wafatiye igihe, ariko ari bya bindi nyine bisanzwe. Ariko si nigeze ngira umuntu wenda turakundanye nda mu mwaka imyaka ibiri ngo wenda hagira abantu bamumenya mwereka ababyeyi se, oya ntabwo byiza bibaho. Niwe wabaye uwa mbere. None mwakundanaga gute? Yavuze ni amuri sikorere. Amuri sikorere ni ukuvuga ngo umuntu ushobora gukundana ku ishuri mukundanira nyine ku ishuri cyangwa se mu ishuri mwamuvuye mu ishuri bikaba birangiye. Ni urukundo nyine, ni sikorere nyine, ntabwo ari ibintu bavuga ngo amuri sikorere. Hari igihe bavuga urukundo nyarukundo nyine. Amuri sikorere uba wamubwiye ngo uramukunda nawe akakubwira ngo ndakukunda? Oya, byigara nibona musa nk'abakundana wenda bitewe n'ukuntu muvugana, bitewe n'ukuntu mwicaranye, bitewe n'ukuntu mwandikirana, bitewe n'ukuntu ndibabandikirana mu kayi, bitewe n'ukuntu wenda muba muri muhagaze hamwe kenshi, n'ugasanga musa nk'aho mwagize mwibwi nk'aho mukundana. Noneho ibyo bintu bikibuilding, ugasanga abantu bamaze kuba distinct kubera abantu bakundana kandi kandi badakundana, nta bigifatika birimo byo gukundana. Igihe cyo nita ngo umuntu akundana n'undi ni igihe umuntu yakunze umuntu amara kumukunda akamubwira akamwereka ababyeyi mwembi mukabibwirana, umwe akabwira undi ndamukunda ndamukunda, mukabyemera mwembi, amara kubyemeranya mukabibwira ababyeyi, ababyeyi nabo bakabimenya ndetse n'inshuti zanyu. Ariko umuntu wese mushobora gukundana mutarabwira inshuti zanyu, mutabibwira ababyeyi, iyo ngiyo ari bya bintu nyine byo mu muyaga bidasanzwe. So rero ni wowe wabaye wa mbere neretse inshuti nkamwereka n'ababyeyi bakamenya ko mfite umuntu dukundana. Yes, arakoze. Arakoze cyane. Urumva nanjye nshobora gukoze ikibazo ko kirasa neza cyane, kiteye amatsiko kukimenya. Kubaza se mbere yuko dukundana urashobora kuba mwarimu ufite n'abandi mwakundanaga, ni ibintu byiza cyane ko ntacyo bitwaye, kuko ugiye kugura ikintu nta wundi muntu wakirebye ikintu cyaba ari kibi cyane. So ni ukuvuga ngo ako hari igihe kiba kitari kibi, ahubwo kitaragera ku muntu nyiracyo, kiretse cyageze ku isoko uwo munsi ugahita ukigwaho. Naho uzanye ikintu cyiza mu isoko abantu bose ariko bagenda barebaho. Ya nshyitsa kuvuga nuko nyine ni wari umukobwa mwiza umeze neza, hari abandi basore mwe mwarakundanye cyangwa se bakusanga kuri sinari ndi umukobwa, nari ndi umwana pe, ntuno umwana w'umuhungu se, ari umwana w'umukobwa, ari umukobwa bwa nyine. None ni bangahe bari bahari bakundana iki gihe, wenda ukabatera indobo cyangwa se abo aho wari urakundanye nabo nyine byararangiye cyangwa se abo mwarimu ukundana icyo gihe? Njye ndagira kubera ko nari ndi umwana, njye simbifata nk'uko abivuze, ntabwo nabifata nk'urukundo. Hari umuntu nyine umwe twaririmbanye, abo twaririmbanye mu mwaza yose baramuzi, twabaye nk'abasa nk'abakundana nk'uko ubivuze. Ariko ntekereza ko niba azabona kino kiganiro azatere komenti, ntekereza ko sinigeze mubwira ngo ndamukunda, sinigeze ngiye mubwira ngo ndamukunze. We yarabimbwiye, ariko ngiye ntago mbyimajina, nshobora kuba narabyibagiwe. Ariko muri mu kuntu ngewe nibuka, sinigeze mubwira ko ngiye mukunda. Ariko twarifotozaga nkajyana n'umucuti n'umuvandimwe wanjye mubyara wanjye, niwe twakundanaga, turarana, tukajyana tukajya kwifotoza, fotografe wanjye Mwomba ndamusuhuje wa kera cyane, tukagenda tukajya kwifotoza akadufotora, kuko ndabyibuka ku munsi ngira ngo wambwiye ngo dukundane. Hari amafoto nari mfite muri alubumu
ndangije ni niba ari ubwana niba ari iki nanye byaranyobeye ariko nahise nyaca ni sizo ndayakata namakishe ndayakata noneho injya n'ahantu yabaga yabanaga n'undi muhungu njyana yo n'uwo mubyara wanjye ndagenda mwiba amafoto yose yari afite yanjye niba namakirishe ndavuga ngo atazajya kuyogesha nayo ndayakata yose ndayacyura ndayakata ntago numva ko ntago ngiye mbyibuka ko nabimubwiye ko dukunda byicanze wabonye undi muntu ntago mbizi ariko mbigisenyi kwa mukuru wanjye hari umusirikare niba kiriho niba atakiriho ntago mbizi ariko hari umusirikare nari ngiye gukunda hari umusirikare nari ngiye gukunda nyine yatangaga kwa mukuru wanjye nagiye muri vakanse niho nakundaga kujya hari igisenyi mu mbuga ngari nakundaga kujyayo rero hari umusirikare nyine wakoraga hariya kuri marine akajyaza nyine ntabwo nzi ukuntu yamenye ko mpaba ariko yari afite bene wabo mu nkambi bari batuye hari hamwe no kwa mugabo mu Kiyovu so rero nkajya mbona akaza kunsura naba naje umva hari kera nta telefone nakaza gusuza amaguru akaza kunsurisha amaguru akaza no gusura uwo mukuru wanjye ni uwo kwa mukuru akamaza kuzamubaza ngo mbese nzagaruka ryari kugira ngo menyige nzagarukira azaze kunsura niho nari ndi kumva ntangiye gukunda ariko ntibyaba ngombwa yine yuko dukomeza ntekereza ko ariwe muntu umwanga mutarabibwirana twabaga tutarabibwirana niyo mahirwe twabaga tutarabibwirana yabaga atarabimbwira nanjye ntacyo namubwira ariko kubera ko yatsuraga kenshi tukaganira ariko mfite mukuru wanjye mfuhira kubi sinasohokaga no mu nzu ngo mbere aramuherekeza tukaganira mu nzu agataha ariko atarambwira ko ankunda cyangwa se nanjye ngo mubwire ko mukunda ntekereza rero umuntu njyewe nyine numva ntekereza ko nakunze nkabimwereka n'abacuti banjye bakabimenya ntekereza ko ari wowe wenyine kubera ko ntekereza ko nta wundi muntu nigeze nandikira urwandiko nk'urwo nakwandikiye ubungubu ndacyarufite muri alubumu yanjye rumaze imyaka hafi ingahe imyaka cumi n'umunani imyaka cumi n'umunani irashize ariko urwo rwandiko ndacyarufite naho urwo yanyandikiye ndacyarufite rero urumva nta wundi muntu nigeze nandikira cyangwa se ngo mubwire ngo ndamukunda cyangwa se nk'uko wabivuze n'inshuti zanjye zibimenye ni wowe wenyine nasubijwe rwose kandi ni byiza biranejeje kuko nasa nk'aho tunyanditswe no ku musozo twari babivuze ni isomo ryiza ku bakiri bato ni isomo abantu bashobora gufatiraho kumara iyo myaka mukundana imyaka myinshi mukundana mwigana ku rukundo bafata igihe cyo gusubiza ikindi twakuvuga ni uko nyine urukundo rurabagarirwa rukagira icyo rukorera nyine kugira ngo rukomeze rusugire rusagambe nubwo twabaga ahantu hatadufavoriza gukora ibintu biri mbese byo kwishima cyangwa se byo gusangira n'iki ariko twaragaragazaga n'ibyo twabonye tukajya gusangira kwa mama mubyeyi abahumba bahumbise kunywa amata muri kantine yaho tugatemberana tukagendana kuburyo cy'abantu benshi aho twari dutuye nyine bari bazi ko kupure yacu ikundana so muri makeya rero igice cya kabiri numva gisa nk'ikimeze gutyo ariko tuhishije abantu igice cya gatatu hari icyo twavuga ku gice cya kabiri kugira ngo tuze gusoza ikintu navuga ku gice cya kabiri dusoza nk'uko umutware yarabivuze igice cya gatatu tuzaza tubabwire noneho ukuntu urukundo rwacu rwakuze tukimara kubibwira nyine ko dukundana nkimara kumusubiza muri ako kandiko noneho igice cya gatatu muhishiwe byinshi muzaze mwiyumvire uburyo ki urukundo ruryoha iyo warugiyemo neza ukaba ufite umuntu ugukunda biri byo nawe umukunda biri nyabyo
Nukuri urukundo ruraryoha. Ugice cya ikintu nyiye kongera mbere ko dusoza kino gice. Hari ukuntu twaje gusa nkaho dutandukanyeho kujya muri kindi gihugu kwigayo muri Congo. Nagiye muri Congo ngiye nsigara kwiga. Niga hariya ariko cyaze kuvuga nuko umuntu y'umugundana by'ukuri ntago distance yo kuba mutegeranye kuba mutari hamwe ntacyo babivuze kuko imitima ibiri hamwe kuko iyo minsi ndibaza mu mwaka urenga natari imyaka maze yose nibuka icyo gihe wamazeyo twakomeje gukundana twandikirana tugatumira abantu twandiko ahubwo mbona aribwo urukundo rukomeye kurushaho ntihagira uwo ubivamo cyangwa ngo hagire ibindi bibazo bibaho ahubwo urukundo rwabaye rwinshi kurushaho muri iyo minsi kandi tutari turi kumwe ni ukuvuga rero urukundo iyo mukundana biri seriye muba nyine mukunda nkuko nta cyabikira ikindi iyo nageraga iwabo numvaga nisanzuye pe nk'aho ndi kugera mu rugo nyine rwacu abana babo bato bankunda umva nisanzuye muri karitsiye numva n'abakuru baragukundaga n'abakuru umva nyine nisanzuye nk'umukwe kandi nari nkiri mutoya nari future nyine umukwe uri muri future yeah so ni ibyo ngibyo numva twavuga kuri kino gice ubundi cya kabiri tuzaza nako cya gatatu tubabwira noneho umusaruro wavuye mu rukundo imbuto zavuyemo n'ibindi byinshi uko byagenze byose tuzabahereza amakuru yose ku murongo so twashakaga kuvuga mbere yuko nsoza abantu bose nyine bakurikira kino kiganiro intego ni ya yindi ni ukwigisha gusetsa ndetse no guhugurana abari hirya no hino batari hano hafi umuvandimwe wacu muri Dakar watwandikiye twagusuhuje wamusuhuza yego ndetse n'abandi bari hirya no hino mu Rwanda mu bindi bihugu bitandukanye mwese dukeneye nyine tujye tuganira kandi ibyo mudusaba ibyo musaba madamu turabinota ahantu tuzatinya dukora kimwe kuri kimwe ubusabe bwanyu bwose buzubahirizwa rero mwakoze kuntumira buri gihe mba ndi umutumire ntago ni wowe muyobozi mwakoze kuntumira kuri Yvonne TV show ibiganiro byacu n'akazoza tuzakomeza dukurikireho n'ibindi nitwa Janvier ku baje ari bashyashya subscribe zanyu zirakenewe like ndetse na comment mugakora no kunzogera muganahereza mukomeza kubona ibiganiro byacu mu ba mbere murakoze cyane arakoze cyane Sheri yakoze kwitabira ubutumire bwanjye mubonaga keya niyo mpamvu mujya mubona yabuze ariko igihe cyose nzajya mufatisha tuzajya dukora ikiganiro nk'uko mwabidusabye nk'uko abivuze rero pati 2 y'urukundo rwacu irangiriye hano gusa niba ari ubwa mbere uhageze nk'uko twabivuze wakora subscribe share comment and like ugakora no kunzogera kugira ngo ibiganiro bizajya bijyaho ujye ubibona mu ba mbere murahishiwe rero muri pati 3 n'amakuru noneho nibwo tuzaba tubwiye deeply mu rukundo nibwo tuzababwira ukuntu urukundo ruryoha ukuntu urukundo rwaturyoheye namwe ndabizi yuko abatoya bari inyuma yacu hari icyo muzatwigiraho kandi bizaba ari byiza murakoze TV ya Yvonne irabakunda cyane ababyutse mugire umunsi mwiza abagiye kuryama mugire ijoro ryiza.